Mana yanjye, umva isengesho ryanjye, nturengagize ugutakamba kwanjye, wite ku byo nkubwira maze unsubize. Umutima wanjye urasabayangwa, nakangaranye, ubwoba n'umushyitsi byantashye, none ubu ndatengurwa wese. Iyaba nari mfite amababa nk'ay'inuma kugira ngo nigurukire, nshake aho mpungira. Koko nahungira kure, ijoro nkarirarira mu butayu, nagira bwangu nkahasanga ubuhungiro bundinda umuyaga w'inkuba. Njyeweho icyanjye ni ugutabaza Imana, kandi koko Uhoraho azandokora, haba nimugoroba, haba mu gitondo cyangwa se ku gicamunsi. Iyo nagirijwe n'ibyago ndaganya ngataka, maze akumva ijwi ryanjye, akangoboka, akandinda kugira icyo mba. Nyagasani Mana, mugenga wa byose, ukaba na mugenga w'ibihe, tuje tugutakambira muri ibi bihe bikomeye turimo kubera ibyorezo, imvura nyinshi, inkangu n'imyuzure bitwibasiye. Tuzi neza ko igihe cyose tugutakiye udusubiza. Nyagasani, turagusaba tukwinginga ngo ntudutererane muri aka kanya, maze udutabare. Ntudutererane Nyagasani. Abavandimwe bacu bahitanwe n'ibi byorezo ubakire iwawe, imiryango yabo uyikomeze, natwe uduhe umutima wuje ubuntu, tubangukirwe no gutabarana, dufashanya muri byose, tugoboke abazahajwe n'ibi byorezo. Uhoraho, umva isengesho ryanjye, tega amatwi amaganya yanjye, maze unsubize ukurikije ubudahemuka n'ubutungane byawe. Gira unsubize, dore ntacyo nishoboreye, ni wowe niringiye. Menyesha inzira ngomba kunyura, dore ni wowe ndangamiye. Uhoraho, nzi neza ko uzagirira izina ryawe ukambeshaho, uzagira ubutungane bwawe umvane mu kaga ndimo. Amina.